Muraho neza rero, turabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe. Nizere yuko mumeze neza aho muherereye, ibintu ari uburyohe, ibintu ari amahoro. Wowe rero ubona ibintu bitameze neza, ihangane, kandi nawe ubona bimeze neza ujye wibuka gushima Imana. Rero iyi ni Ngabo Empire, nanjye nkaba Ngabo. Ndagira ngo muri aka kanya turebere hamwe, ngiye kubakorera ikiganiro, ngiye kubigisha akantu k'ibanga. Nababwiye yuko nta handi wakura ibiganiro nk'ibi byacu, ibiganiro byiza, uretse kuri Ngabo Empire. Wowe mugabo rero sasa, ndagira ngo wigire hino nkwigishe umuti ushobora gutuma igitsina cyawe kiba kinini kandi kikagira imbaraga kandi kigashabuka, kikagira ubushake burenze, ukaba wabasha gutera akabariro, ugakora ituru imwe, ugakora iya kabiri, ugakora n'iya gatatu, n'amasohoro akaba menshi akiyongera. Wowe mugore rero nawe ugira hino, uyu muti ni mwiza cyane, ntabwo ari umuti ugoye, ntabwo ari umuti w'ibibabi muzabasha kujya gushakira hirya no hino ngo mujye mu binani. Oya, ni umuti uraho iruhande rwanyu mushobora gukoresha, noneho igitsina cyanyu kikajya kirakunda kureta, mukajya mukunda kugira umushukwe no kurangiza. Ni ukuvuga ngo igihe umugabo wawe agukoreye ukaba warangiza nka gatatu cyangwa kane, mbese bikagufasha kurangiza vuba, bikagufasha kumva uri mu gikorwa neza, bikagukururira ubushake, ndetse ukagira igitsina gifite amazi kireta vuba, kandi noneho bigakangura n'amavangingo kugira ngo aboneke. Uyu ni umuti mwiza, ni umuti mwiza cyane. Ndababwira, ntabwo ari umuti urajya gushaka kure yawe, oya, ni umuti mwiza urabona hafi, kandi ni umuti utagoye kuwukora. So rero niyo mpamvu nkubwire ni ibiganiro byacu bihindura ubuzima bwari bubi bukaba bwiza cyane, ndetse n'ubwari bwiza bukaba bwiza kurushaho. Nizere ko icyo mucyumva. Rero reka mbabwire, nyabuna nyabuna, hari ukuntu mperutse kuvuga umuti, noneho nkuvuze ndavuga ni uyu muti, yewe muntu udafite urugo, yewe muntu utubatse, udafite umugore cyangwa udafite umugabo, ukaba uri umwana, ukaba uri umukobwa utari washaka, wikwibesha ngo uwukore, kubera yuko n'uwukora birakubana ikibazo. Urawukora wumva ukumbuye umugore cyangwa wumva ukumbuye umugabo, kandi ntawe ufite, usange bikujyanye mu bindi bibazo. So rero harimo ababipinze b'abakobwa n'abasore barabikoresha, ariko harimo uwampamagaye arambwira ati byambanye bibi, byambanye bibi, ati n'ikimenyimenyi ntabwo nibutse igihe nabikoreye. Urumva rero icyo ni ikibazo. Niba tukubwiye ngo iki kintu kirinde, kirinde, ntabwo ari icyawe. Nyabuna iki kiganiro niba uzi ko utagejeje imyaka wicyumva, ntabwo iki kiganiro ari icyawe, sibyo? Ntabwo iki kiganiro ari icyawe, kireke ugiharire abakuze. Mupapa, uyu muti ngiye kukubwira, niba uzi ko wagiye mu rupagaso ukaba utari kumwe n'umugore wawe, mugore niba uzi yuko uri ahantu uri mu kazi utari kumwe n'umugabo wawe, uri mu rupagaso utari butahe ngo mubonane, nka ba bandi nabonye b'abarimu bajya kwigisha iyo kure bakazataha icyumweru gishize, ndakubwiza ukuri ko nukora uyu muti abandi bagabo barakurongora, barakurongora. Mugabo nukora uyu muti utari kumwe n'umugore wawe, ndakubwiza ukuri ko urarongora abagore b'abandi n'abakobwa b'abandi. Gerageza ubikore ari ukuri iwawe. Ikindi, uyu muti nuwukora uzi yuko ufite umugore w'umunebwe mu gukora imibonano mpuzabitsina, nyabuna birakubana bibi, kuko urifuza gukora kenshi kandi watarabikwemerera, kiraba ari ikibazo. Nawe mugore, niba uzi ko ufite umugabo w'umunebwe wiwukora, ariko niba uzi ko mwawusangiye uyu muti nta kibazo, ibintu ni sawa, ibintu biragenda neza cyane. Reka mbere yo kubabwira ukuntu uyu muti ukorwa, reka twongere twibukiranye ngo mbese urabafasha iki, ukora uti. Ni ukuvuga ngo uyu muti, wowe mugabo wari ufite ingano y'igitsina gitoya kitajyanye n'uko umugore wawe angana. Njya nkunda gukoresha urugero rw'umukobwa wishize hanze witwa Emeline. Niba uzi yuko umugore wawe ameze nka Emeline, wabonye ko Emeline yinjijemo Heineken kinjira yose. So rero niba uzi yuko umugore wawe nawe ari munini mutangana, uyu muti ni uwawe, ukoreshe ingano y'igitsina yiyongere. Ikindi cya kabiri, uragira ubushake bwinshi cyane, ujya urahora wumva kuntuza ku mutwe w'igitsina hari kuryaryata, ihaguruke buri munota wumve ushaka gukora ibintu buri kanya, ku buryo uwo mugore uzamukubitira ukamuhabya, yagera kubona nawe akiruka, cyangwa se akavuga ati wa muntu noneho namfatirizaho ntabwo aramvaho aranyica. Rero nawe mugabo utagira ubushake bwinshi, ndakubwiye ngo iki ni cyo gihe cyo kugira ngo ugire ubushake bwinshi, wumve ushagarira ku mutwe w'igitsina gihore kiri guhaguruka, uhore wumva ushaka kurongora. Rero ni ngombwa kugira ngo ube uri hafi y'umufasha wawe, umugore wawe, umutambukanyi wawe. Umugore nawe udakunda kugira ubushake, bakorera ukumva urumye mu gitsina. Niba wumva wumye, tera agatebe wumve uko uyu muti ukorwa kugira ngo ubashe nawe gukemura ikibazo ufite. Niba wari ufite ububobere buke, niba nta mavangingo wari ufite, uyu muti uragukangura ugire amavangingo. Niba kandi nabwo utakundaga imibonano mpuzabitsina, uyu muti uragutera ubushake bwinshi cyane, ubushake buri hejuru, ubushake bwinshi bwiyongeranya nk'ibise, noneho ubashe nawe kumva warongorana buri kanya, nuko wowe n'umugabo wawe mugire ibyo byishimo. Ikindi, uyu muti utuma amasohoro yiyongera akaba menshi, akagira ireme agafatika ku bantu bagira intanga zoroshe. Ku bantu bagira intanga zoroshe, uyu muti wagufasha. Hari abantu bagira intanga zoroshe zikagenda gake gake ntizigere iyo zigiye, bwacyaze zikaba ibihuha ntizigire icyo zikora. Uyu muti uragufasha, uragira intanga ziryoshe ku buryo uzishyira mu mugore akumva arishimye cyane, akagira ibyishimo, kandi zikaba zabasha kugenda zigatanga umusaruro mukabona umwana. Ni ukuvuga ngo ikindi, izi ngizi icyo ziramara ku mugore, umugore aragera muri cya gihe cyo gushukwa, habyimbe yumva afite ubushake. So rero uyu muti ufite akamaro ku bashakanye, ushobora kuwukoresha ku mugore wawe mugiye kuryama, mukawukora mukanywaho, cyangwa mukamwe mufite ukoze, nuko mukanywaho, ibintu bikagenda neza cyane, bikajya mu buryo. Mwihangane, uyu ni umunaniro, akenshi dukora ibiganiro tunaniwe kubera n'indi mirimo. So rero dore uyu muti uwo ari wo. Genda ushake inanasi imwe, inanasi imwe nini nziza cyane, uyizane uyishiraho, uyihate uyishiraho. Noneho nurangiza ugende uzane watermelon yawe. Nayo ukuremo bya bintu byo mu nda bitukura, ubivange, ubishyire kuri ya nanasi. Noneho nurangiza, ikintu urakora, ku bantu bafite blender wayishyiramo, ugashyiramo n'iyo watermelon ikabisya. Ku batayifite, ushobora gushyira mu gasekuro gato, noneho ukabikanda, ukabisqueezinga, ukabikanda bikagira mbese nyine bikaba nk'igikoma. Noneho ukazana ubunyobwa ubu ngubu bahekenya bukaranze bw'inkaranga, nabwo ukaba wabusekure muri ka gasekuro gato cyangwa mu kablender gato, ukabukora n'ifu. Warangiza ya fu ukayivanga na bya bintu by'umutobe, ukabisya cyane cyangwa ukabisekura cyane, bikaba uruvange rw'igikoma. Rwa ruvange rw'igikoma rero, kubera ko inanasi wayihase na watermelon ikaba irimo bya bindi by'imbere bitukura, ibyo byose uzi ko ubusanzwe ubirya nta kibazo, n'ubunyobwa ukaba uburya nta kibazo. Ubivange, nibimara kuba icyo gikoma gifashe, uzazane ubuki. Ushobora gushyiramo guhera ku biyiko 3 kuzamura, bitewe n'ubushobozi wifitemo bwo kugura ubuki. Ubuki ubuvangemo, nurangiza uzabitereke amasaha 2. Abantu byagira allergie rero, ushobora kubinyuza ku muriro ugacanira, ukabinywa ari akazuyazi. Kimwe n'uko ushobora kugenda uranywaho mu kirahure ibintu bitari akazuyaze, bigikonje, nk'abantu muba muri za Kigali hashuha cyane, ukanywaho ikirahure cyaba mu gitondo, ikindi ku mugoroba, mu gitondo, ikindi ku mugoroba, mu minsi 3. Muri iyo minsi uraba rwose uri intyoza mu gukora akazi kawe ko mu buriri. Mugore, uraba uri intyoza mu kugira umushukwe, mu gutanga igitsina ukagira umugabo wawe, noneho no mu kurangiza warangiza inshuro nyinshi cyane, ukagira ububobere, ukagira n'amavangingo. Ibi ngibi tubabwiye rero ni ibintu bitanga igisubizo cyiza, cyihuse kandi kirambye. So rero mujye mwibuka gukurikiranya ibintu ukuntu twabibabwiye. Aho utumva utubaze, nimero yacu niyo ngiyo: 0788474051. Mahoro y'Imana rero abane namwe. Niba warakoze subscribe uri umuntu w'umugabo, ndagushimiye. Niba utari wayikora, yikore kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho buri uko tubishizeho. Nyabuna mujye mwihangana muyikore, nta kindi tuba tubasabye. Natwe turagenda tukabakorera ubucukumbuzi, tukagorora ibintu, tukagira ubuhe, tukabakorera ibintu bibafitiye akamaro. So rero mujye muduha izo subscribe, share, like na comment kugira ngo bigere ku bantu benshi cyane bagiye batandukanye. Duhure mu biganiro byacu by'ubutaha. Amahoro y'Imana abane namwe.